Turabashimiye mu dukurikiye twa Jean-Pierre Kagabo ikiganiro n'imboni musesenguzi mu minsi ishize mwakurikiye imirimo y'inteko rusange ya 78 ya Ronini inteko rusange yagarutse cyane cyane ku bijyanye n'imihindagurikire y'ibihe ariko nanone igaruka ku bijyanye n'ingamba zirambye ziterambere yanagarutse ku bibazo bitandukanye biri hirya no hino ku isi nibyo tugiye kugarukaho muri aka kanya tubibaza tuti umuriro waratse muri Roni hari abanyafurika bagaragaje amagambo yuzuye ubukana bukomeye cyane ese uburakari bwatewe niki turaza kubigarukaho ndi kumwe namwe Alex Nizeyimana ari umusesenguzi mu bijyanye na politique na diplomasi tubaye ikaze murakoze cyane ndi kumwe namwe Honorable Nyirabega Etari uri mwarimu uri umudepute tubaye ikaze Narakoze cyane Kagabo. John Mugabo uri muri Leta Zunze Amerika uri umusesenguzi mu bijyanye na politiki ndetse na diplomasi uri n'impuguke mu bibanire mpuzamahanga. John Mugabo tubahaye ikaze. Narakoze cyane Kagabo. Ya mbere yuko twinjira neza muri iki kiganiro reka mwumve ministre ushinzwe ibijyanye n'abakozi ba leta muri Burkina Faso niwe uhagarariye president w'inzu bacyo bakira igihugu Ibrahim Traore ni capitaine mwumve ijambo rikomeye yavuze ndaza kugerageza kugenda nsemuramo gake gakeya uko agendaje imbere. L'hypocrisie internationale, la suprématie de quelques puissances au sein de l'ONU, la complicité au pillage de la France, etc., ne prend-il pas la traduction de cette communauté internationale devant la Cour pénale internationale? Je vous invite donc à nous livrer incessamment nos armes pour la défense et la protection de nos populations meurtries. En tout état de cause, vous êtes solennellement saisis. Et si rien n'est fait, l'histoire vous tiendra responsable de non-assistance amateka azababaza utarengera umuntu uri mu kaga l'ombre d'elle-même de par les tentatives de sa prise en otage on ubwayo isani yafashwe mu mutego n'abanyabubasha bruyant ainsi la clarté et le sérieux dans ses prises de position etc. Par conséquent les peuples africains en général les sahéliens en particulier abaturage ba Afrika n'abasahéli muri byumwihariko L'Union africaine et l'ONU sont des institutions africaines au service véritablement des peuples du monde pour leur profonde émancipation et le progrès social véritable. Parce que ce sont les manquements de ces organisations, leur manque de sincérité, leur décision clientéliste et la géométrie variable, la couverture des tripatouillages constitutionnels avec leur lot de crimes, la promotion de la mauvaise gouvernance, le pillage, la désorganisation sociale et la corruption qui conduisent au coup d'État qui ne sont donc que des conséquences. Ibyo nibyo bituma habaza coup d'état. Kandi amaherezo yo coup d'état izagera no muri rono bwa. Avec ce jeu de l'Autriche à la diplomatie d'hypocrisie, aux mensonges et hontés d'état, aux crimes organisés, au tripatouillage constitutionnel et à la fabrication de larbins à la tête de nos états africains, même l'ONU risque de ne pas échapper à un coup d'état. À bon entendeur, salut. Agapfa kabure ni impongo uwo ni ministre w'abakozi ba leta n'umurimo muri Burkina Faso John Mugabo ngo yereyo muri Amerika iyo wumvise yo discours uyisobanura ute ndi urakoze zuhuze n'abadukurikiye ni discours ishingiye ku gihe kinini cyane cy'uburibwe ariko uburibwe ubona bwagizwe gahunda n'ibihugu bifite ubushobozi gahunda y'imiyoborere cyane cyane ku mugabane wa Afurika ndetse na bimwe mu bihugu bya Aziya byitwa ko biri mu nzira y'iterambere ubona rero ko ari umuvuno waciwe igihe kinini kandi wumvikanyweho na ba nyir'ububasha batwaye isi ibyo rero iyo bikomeza kubabaza generation uko zikurikirana z'abanyafurika ibyo rero ibyo twumvise ni umujinya n'uburakari bwa bubyarwa n'iyi mikorere n'ubu buryo bw'imiyoborere bushingiye kuri exploitation n'ubundi nk'uko abyita ku buryo muri make ubona ko umugabane urimo kurakara urimo kugenda urakara urimo gushira amanga urimo gutinyuka kuvuga ibitaravugwaga mbere hari ibintu yise ngo diplomasi macabre ni nka diplomasi bavuga irimo ubugome n'ubwicanyi ariko akavugamo n'uburyarya ngo mpuzamahanga kuki abyita uburyarya mpuzamahanga nuko ariko biri niko biri kuko ahubwo si n'uburyarya gusa ni n'akagamba ni mpuzamahanga ugiye kureba usanga hari uburyo
byitwa iyo iyo babi iyo basa naho babi babyentrudiza ku mugabane no ku bantu biza bifite inyito na n'imvugo z'uburyarya ariko ubu efe yabyo mu gihe kirambye ikaba mbi cyane kanababaza ndetse iganasiga n'ibikomere byinshi biri intergenerational ku buryo rero usanga n'uburyarya ariko ni nakagambane ubona kaba karubatswe ko bitwa yuko bafite ijambo muri uru ruhando mpuzamahanga n'ubundi ariko nyine nicyo nakubwiraga kuba abantu batangiye gutinyuka bakayubabwira babareba mu maso batabyanditse batabivugiye iwabo mu bihugu byabo bakaba bahagara ahantu hariya bakavuga amagambo nk'ayo ngo yakarishye ni amarenga yo kurambirwa kw'ibihugu bimwe cyane cyane byo muri aka karere ni n'uburakari bushobora kubyara ibitakwifujwe ari ku rwego rw'umugabane ndetse n'igihugu hatagize igikorwa. Urakoze ndazagaruka mu kanya Honorable Etari uriya ni Basoma Bazie ministre abakoze ba leta n'umurimo muri Burkina Faso igihugu kimwe mu byakoze impinduka bahirika ubutegetsi barimo barahindura ibintu byinshi cyane umvise ko asoje ijambo rye ndibaza ko ntasemwe ijambo kuri ni navuze iby'ingenzi avuga ngo agapfa kabure n'impongo ngo nibikomeza gutya no muriro ntihazagera kudeta kugeraho abantu barakara kuri urwego ni ya diplomasi tumenyereye abanya politiki n'abanyabasha bisi bahuriye ukabona birabuze birimo biraterwa n'iki muri iminsi ni ukuvugisha ukuri kutambitse kuko ibintu birahari myaka 78 kuva muri 45 ariko yende reka dusubiremo ubundi urazi ko nyuma y'intambara ya mbere y'isi hari habaye Société des Nations icyari kigamijwe cyari nta ntambara izongera kubaho 45 birabaye bati noneho reka duhindure tugiye gushyiraho Roni Roni yavugaga iki ibihugu birangana ibihugu byubatse kimwe ibihugu bivuga rimwe turi umuryango umwe imyaka 78 rero icyo gihe n'Afurika abenshi bari badafite bakiri no mu bukoloni urazi ko Afurika nyinshi ibihugu byinshi byabaye independent muri 57 no kuzamuka muri za 60 ni no muri za 60 ubwo rero urumva kuva icyo gihe Afurika nibyo bihugu bindi biracyategereje icyo iyo objective iyo mission yari iriho yo gutuma ibihugu byose bijya ku meza amwe bikavuga kimwe sinzi niba wavuga ngo nukurakara baritonze barababwira ubu rero byagiye kumugaragara aho yavuze rero ati na Roni yitonze ititonze yakorerwa kudeta biravuga iki ni nko kuvuga ngo mbese ubundi kudeta ikorerwa kwibera iki iyo utakoze ibyo abagutoye cyangwa bagushyizeho cyangwa mwasezeranye iyo tagize na rimwe wita ku byo isi yose itekereza harya ubwo ubundi gisigaye ni iki yego yabivuze gisiko nabivuga ariko uko yavuze ni ukuri none uko kuri kwakirwa gute muri discours nkawe uri mu député ukunda kujya hana abayobozi bakomeye muri hari uwavuga ati no kutagira diplomasi oya ntabwo ariko umuntu yabivuga kuko indimi buri muntu wese agira uko yavuga muri diplomasi yemera ariko ni ukuvuga ngo ndarambiwe ariko ngiye nanabishimye kuko iki kintu cyo kuvuga ngo ariko Afurika yo yakwiyemeza ko ibikorwa bitayikorerwa neza ryari bikaba rero bivuga ngo byibura hari abatangiye iyo mvugo ivuga ngo turarambiwe kubera ko nubwo rero nifata ibyemezo bitari obligatoire bitagomba gukurikizwa ariko byibura bitanga umurongo ku buryo bya bihugu biri mu kanama k'umutekano gashobora kugira icyo gakora iyo rero ako kanama k'umutekano gahana kakagira gute ukaza gusanga nta narimo bitaye kuri ibyo ngibyo Afurika yavuze n'ibindi bihugu biri mu nzira y'amajyambere birumvikana icyo gihe rero uravuga uti wi kurambirwa kwashoboka Alexi inteko rusange ya 78 ya Roni abantu barebye igihe ibereyemo ibibazo byugarije isi
umuntu ari gutekereza ko ari urubuga nyine rwakabaye ruvugutirwamo imiti y'isi ariko abantu baravuga ati umuriro waratse muriro ni wumvise agace kariri ya jambo turaza no kugaruka kuyandi wowe biriya urabona bishatse gusobanura iki muri iki gihe kandi kubera iki ibi ngibi ni nkuko ubufite umuntu uri kukwirukankana yaguteye ubwoba kwiruka wagera ahantu ukagira nko ku nkombe y'ikiyaga biyaga byacu byo mu burasirazuba bibamo imvubu n'ingona ugashaka ukabona amahitamo usigaranye nayo guhindukirana wa wundi wakwirukankanaga aho kugira ngo uribwe n'ingona niho bigeze abanyafurika n'ibihugu byo muri Amerika y'Amajyepfo n'ibindi bihugu byo muri Aziya mbere na mbere imipaka dufite barayidukoreye abantu baradukoronije bakoze imipaka baradukoroniza noneho mu kudukoroniza ntabwo twabatoye ariko nibo baza kutwigisha uko dukwiye kuba tuyobora ibihugu byacu imyaka bamaze twayobozwaga inkoni y'icyuma ntihigeze haba amatora ngo dutore umukoroni mukuru watuyobora ariko ubu ngubu baraza bakavuga ngo hako mudatora gutya ko mutayobora gutya ku buryo ujya kureba ugasanga ikintu iwabo bita demokarasi ngira ngo yabivuzeho ni igihuha ariko kigamije kumvisha abo batabona ibintu kimwe uko kwirukankana abantu ukaza ugatwara imitungo yabo ntibavuge ukaza ugashyiraho ibigo uzajya ubumvishirizamo banki y'isi ikigega mpuzamahanga muryango mpuzamahanga w'ubucuruzi hahantu umuntu adashobora kwinyagambura ubu mufite hose byagiye bibabaza abantu bigeze ahantu abantu batagishoboye kubyihanganira kuko urajya kureba ukareba igihugu cy'Iburayi kiraka amafaranga muri banki y'isi bakakiyiha ku nyungu ya 0.2%. Igihugu cyo muri Afurika genda kunganya ubukungu kifite n'umutungo kamere cyajya kuyaka bakayikira kuri 10%. Inshuro zikubye 40. Noneho ugasanga kugira ngo uzabashe kwishyura inguzanyo baguhaye nuko babandi babonye inguzanyo ku mafaranga make bazana amafaranga yabo bakaza gucukura iby'iwawe bakabigura kuri make bakakungukiraho ya nyungu ukishyuramo bo bungutse babonye nayo kwishyura banki kuko ni make noneho wowe ukazisanga ni imyaka yo kwishyura ikugeranye utararangiza kwishyura ukongera ugasaba igihe cyo kwishyura bakakubwira ati niba usabye igihe cyo kwishyura ya nyungu turongera tuyizamure kuko urumva utangiye kubinanirwa iyi mibereho imeze gutya ufashe no mu bukungu gusa abantu yamaze kugusa naho ivuga ngo abibuka Sankara muri za 86 yageze aravuga ati ariko mwaretse tukababwira ngo ntituzabishyura tukareba icyo bari budutware nta ni nk'icyo nuko yabivuze mu yindi mvugo ariko niko babwira ngo ibintu abantu mu burengerazuba bw'isi iyo tuvuga uburengerazuba bw'isi ubwo n'uburayi bw'uburengerazuba na Amerika Canada Australia n'Ubuyapani nubwo buri mu burasirazuba ukurikije geography ariko niko kubabwira ngo ibintu muriho mudukorera bigeze ahantu tutabasha kubyihanganira ni naho bagera bakababwira ngo nibyo mushyigikira iwacu byitwa demokarasi mubishyigikira mu nyungu zanyu iyo haje kitari mu nyungu zanyu muvuga ko umuntu yibye amatora muvuga ko haje umuntu ukorana n'iterabwoba ntimubura icyo mu mushinga iryo terabwoba yarivuzeho ari naho yavuze ati musa n'abateranye abaturage bo muri Sahel aravuga ati nta nganda zikora intwaro tugira nta biki tugira mbese n'ushinje ibihugu byo mu burengerazuba bw'isi kubikora ariko agera havuga ati amateka azabibaza guterana umuntu uri mu kaga yego niho ujya kubona umutwe umwe uvuka mu gihugu kimwe bakawita ko ari freedom fighters n'abantu barwanira uburenganzira undi wavuka bakawita ko ari umutwe w'iterabwoba nta bintu bihari critère zivuga ngo ukoze ibi aba ari umutwe w'iterabwoba icyo yavuze izi ntwaro ku mugabane wa Afurika ubanza nka Afurika y'Epfo hari na misere batangiye gukora intwaro ariko nabo bakora intwaro ntoya izi ntwaro ziremereye aya masasu ava hehe ava mu nganda z'iwabo yero iyo ufite uruganda ntabwo ushobora kwisenyera isoko iyi mitwe kuriya yababwira ati amateka azabibabaza umuntu uyu munsi araza agashinga umutwe kugira ngo uze uguhungabanye hanyuma wamara kuguhungabanya wagera ku butegetsi akawubatiza ibyaha byose washinjwaga bikera iki kintu rero ubona abanyafurika barambiwe harimo ibyavuye wenda
navuga mu kababaro kari muri Sahel na biriya bihugu bihegereye wenda babanabashinja guhiri ku butegetsi ariko iki ni ikintu cyavuzwe inshuro nyinshi abantu bibuka ibyo ubutegetsi bwavuze ati narona ahubwira turayihirika abantu bibuka inama ya Cogamibera hano hari kiganiro prezida wa Repubulika yagiranye n'abanyamakuru umunyamakuru wa BBC arazaramubaza prezida aramubaza ati ubona uko turi turi abantu batagira indangagaciro ku buryo dukwiye gufata izo abandi badutwerera bishoboka bite ko ibyo indangagaciro nabyo yabivuzeho avuga ngo ntituzemera ubutinganyi ngo ntituzemera ibiki arangije aravuga ngo tuzakora n'uwo dushaka abande nabande ariko hari ikintu yavuze ngo oui c'est nous les Wagner yashaka kuvuga iki nukuvuga niho kubwira ngo niba twarakoranye igihe kinini ntibimpa umusaruro kuki nshatse kuguhindura nk'umufatanyabikorwa kuki wumva ari ikibazo ni wowe warubifitemo iyo ubonye ari ikibazo bivuga ko ari wowe warubifitemo inyungu kurusha izo gyewe nari mbifitemo niho kugira ngo nimutureke wenda turaza nabyo kubibona ndumbu yawe yavuze ati turi bakuru bihagije ndaza kubigaruka ryo ni mugabo iri ni discours ya ministre tuzi ko abantu benshi hariya abamaze gukurikira izi nteko rusange ukuntu ziba ubundi hari abaperezida babazwi nyine sari kabiruzuye nkuriya yavuze abona amaki menshi ni ministre rusange nta nubwo ari ministre w'intebe nta nubwo ari vice president utekereza ko ubutumwa bwe nka buriya bushobora guhindura iki ukurikije aho yabuvugiye icyo ni ikibazo cyiza kandi gisa naho ari Kigali icyambere kuba uriya ntago yavugaga nk'umuntu yavugaga nka position na sentiment z'igihugu tutitaye rero kuri kumanya afite muri gouvernement yarahagarariye amarangamutima ndetse n'umurongo w'imiyoborere y'igihugu cye ariko kuba yavugiye hariya bifite uburemere ariko butanahindura byinshi nicyo kinababaje kuko kurakara uburakari hari igihe buba bwiza igihe atari bwo bwaje mbere y'ibindi ubundi burakari bukwiye kuza habanje gutegura noneho wamara gutegura uburakari bukaba nk'uburyo usohoka mu kibazo ariko igihe ubanje kurakara gusa nta buryo wateguye guhirika ibyo urakariye cyangwa se guhindura ibyo urakariye birangira bibaye nyine uburakari gusa kuko isi ntabwo iyoborwa ku mbaraga z'amarangamutima y'abantu bwaba ari uburakari bwaba ari excitement ntabwo emotion arizo ziyoboye isi iyobowe no gutegura ibintu Afurika yifitemo ibyuho bikabije kandi ubona byagiye bihererekanywa uko ibinyejana byagiye bikurikirana ku buryo urakara uyu munsi yakabaye abanza kwirakarira cyane mbere y'uko arakarira abatekereza advantage abafatiranye ibyo byuho bye byacu bakabibyaza umusaruro bwite tubireba ku buryo noneho nunafata n'igihe cyo kuvuga ko ugiye kubisohokamo uwitwa kagufiteho ububasha atakigufiteho ubushobozi urakoze mugabo ikibazo dufite turarakara ariko ntabwo duteguye nta ibintu byacu ntabwo biteguye baratureba bakaseka bashobora politiki n'umukino Amerika iraza kubona ko twayirakariye Ubufaransa abone ko twabarakariye buhindure imikinire mu kibuga twongere dukorane nabwo kuko nk'uko Alex yabivuze hari uburyo bubatse sisiteme ari sisiteme z'ubutunzi n'izabo ari sisiteme structures za justice mpuzamahanga n'izabo byanze bikunze turabakeneye tuzabakenera nabo baracyadukeneye igihe tutaritegura rero bizakomeza kuba uburakari gusa kandi uburakari butwike twebwe cyane kurusha uko bwagatwitse abo duhanganye urakoze mugabo honorable etari ijwi ry'uriya mu ministre Basorma Bazie ni ijwi rusange ry'abanyafurika ni ibitekerezo byakumvikana n'abanyafurika benshi ariko nkavuga ntise kuki noneho mubo yataka harimo n'umuryango wa ECOWAS ubukungu bw'ibihugu byo mu burengerazuba bwa Afurika na Afurika y'unzu ubumwe bwayo ibyo byarabinenge iki
Afrika yunze ubumwe nayijyaho yari ifite intego. Intego yari uyo kugira ngo ari ukubaka Afrika yunze ubumwe, cyo ni cya mbere. Kivuga ngo kandi iyobowe n'abaturage yabaye ibikoresho ngo byabariya. Yabaye ishingiye ku baturage n'ibyo abaturage bashaka. Iyo ureba rero Afrika yenda umuntu yavuga ati hari new generation nk'abariya ubona ko batangiye guhaguruka no kumva icyo bashaka, ariko hari igihe cyabaye abakuru b'ibihugu benshi mbere bari mu kwaha kw'ibi bihugu nyine bidukoroniza, wabona ko ari nk'abana babo. Aha rero nasankara nyine nk'uko yabivugaga yarabivuze, hari igihe yigeze kuvuga ati abo turi bo twagombye kwicana ba data kugira ngo tuzamure Afurika n'ibitekerezo bishya. Ntabwo yavugaga kwica umuntu nk'uwo mwica se, ariko ari ukuvuga iyo ideoloji yose ikavaho. Yaratinze rero nibyo. Kandi nyine nk'uko yavugaga harimo uburakari bwinshi. Uburakari wabona buri muri Afurika yose, kuko muri biriya bihugu byabo nka Burkina Faso yego bakoze kudeta, bafitanye ibibazo na bamwe mu bafatanyabikorwa bo mu burengerazuba, ariko se ni ibintu ubona umunyafurika mu nguni zose za Afurika yakumva ko bimureba, kuko nabonye ku mbuga nkoranyambaga bamushimira babivugaho cyane. Ikiboneka ni kimwe, icya mbere abantu baravuga ngo ntacyo uba, ntacyo ushobora, ntacyo ugeraho utatekereje. Byibura biriya hari abarimo babitekereza. Ariko ngagaruka kuri mugabo uvuga ati barabitekereza, ariko bazana ubukana bwa mbere bwo kubyerekana mbere yo gufata strategy. Kuko ubundi nk'uko abivuga ECOWAS niba yariri kumwe, niba itari mwifatira ibihano kanaka na kanaka, murabizi ukurikije uko bimeze, nabyo bigiye gutuma ECOWAS itakara hirya. Kubera ko ECOWAS yari umuryango w'ubukungu, ariko ntabwo n'ubu ngubu ntabwo integration iraba, ntabwo barabashyiraho ubukungu bube kimwe, ntabwo urujya n'uruza rw'abantu rwari rwaba. N'Afurika yose rero uyirebye ni icyo yari igamije, cyari ukuzamura ubukungu, kugira ijwi rimwe, gukorana, kuba integrated. Ubu rero Afurika niho igitangira kongera kubyubaka. Icyo rero nashimira Galaxy ni uko avuga ati ariko ubundi icyabanje ni iki, nuko tubanza kwiga strategy, yenda hakajyaho na kanama na think tank, bakabanza bakerekana imirongo yo kuzamura Afurika, noneho tukagira uriya mujinya tubereka, cyangwa ni ukubanza umujinya bakabanza nabo bakawuhaga, noneho twarangiza tugakora ibyo. Byose birashoboka, ahubwo tudataye igihe tukavuga tuti aho abantu bose bumvikana ku cyo bakora, noneho nimureka Afurika yicare hamwe ifate strategy yo kubaka bya bindi ifite kuva yashingwa kuri 60, empowerment, kurangiza igakorana, integration, urujya n'uruza, ubukungu bumwe. Alex, uyu mugabo atangira ijambo rye yashimiye intwari za Afurika barimo abahanganye nyine abampatsi ibihugu, ariko abo ashimira benshi nabo bagiye bagira amagambo atyaye bavuga, hari bamwe mwakomeje kuvuga ariko ntacyo arahindura kugeza uyu munsi. Mwavuze rero iby'uruhererekane rw'ibisekuru, twavuga ko iki gisekuru kiriho ubu gishobora kuzigobotera ibyo byose kikazana impinduka abanyafurika batabonye mu myaka irenga 60 ishize. Icyo cyizere ndagifite, ariko ntabwo kigera ku rwego rwo hejuru, kubera ko duhanganye n'imbaraga zisa naho zamaze kudutanga imbere. Wenda nanahuza ibyo John Mugabo yavuga n'ibyo Honorable Tari yavugaga, hari uburyo bubiri ushobora kurakaruka nakora icyarimwe, ntakirukana ikindi. Ariko barakoze, barabanje birukana, bo birukana ubundi bubaye. Ntakirukana ikindi. Icyabayeho, abantu bibuke, igihe ibihugu byinshi bya Afurika byabonaga ubwigenge 57, 60 cyane, 62, ibihugu byinshi byabonye ubwigenge bitaburwaniye, byabayemo ibibazo bikomeye cyane. Kubera ko uwabihaye ubwigenge yabihaye, navuga n'urupapuro rw'inzira roadmap, ivuga ngo ariko nubwo tubahaye ubwigenge muzabaho gutya. Dufite ibihugu 20 bikoresha ifaranga rya CFA, kandi CFA icyo gihe byavugaga colonie française. N'uburira cyitwa gutyo, wenda ntibyakita colonie, ariko iryo faranga riracyariho. 50% y'amareserve y'ibyo bihugu acungwa n'Ubufaransa. Ayo mafaranga akorerwa mu Bufaransa, kuyazana bakabishyuza amafaranga nyine, uroza amafaranga ni nk'uruganda, bakabishyuza amafaranga frais de fabrication.
ibyo bihugu ntabwo nubu ngubu ntabwo birabasha gusohoka muri cyo hari cyo wabuze cyaye kwase ikwase imiryango yose yuturere yarishingiye ku bukungu kwinjira muri politique ntabwo ari ibyo nibabanze ikwase barayishinjike ni ECOWASE barayishinja ko ejo bundi ubwo bahirika ubutegetsi muri Niger ni nacyagaruka cyane yavuze yuko ahamagara ibihugu ngo muhaguruke yavuze ko ishaka kujya kurwanisha ingabo mu kindi gihugu kinyamuryango ahubwo ati ni gute turiho turarwana n'ingabo z'ibindi bihugu biri mu gihugu cyacu no muri murashaka kuzanamo n'izindi kandi none umwe muri abavandimwe biriya bihugu ni ibihugu byose bya Afrika hari ukuntu imiryango yagiye bakata umurongo ugasanga igice kimwe cy'umuryango runaka kigiye hakurya ikindi kigiye hakuno bikazaza kuba n'impamvu yo kurwana aho ati ntabwo byari bikwiye uburyo arakara bwari bukwiye kuba ari umujinyi ufitwe n'abayobozi b'ibihugu byose bya Afrika ariko bitari mu kuvuga diskuru iminota 40 bitari mu kuvuga nicyo shaka iminota 40 yose ayimana nicyo nashaka bitari mu kuvuga biri mu gukora mwibuke abantu basinya amasezerano y'isoko rusange hani Kigali ibihugu byatsi byagiye bitseta ibirenge kugira ngo amasezerano age mu bikorwa ntabwo ushobora kwigobotora umuntu uguha amabwiriza mu buryo bwa politiki utaramwigobotora mu buryo bw'ihangane gato twumve nyakubahwa Mama Didumbuya ni perezida nawe w'inzi bacyuho wa Guinea naye avuze ijambo rikomeye cyane avuga ati ntimukadufate nk'abana ntabwo turi abana nous africains nous sommes fatigués twega abanyafrika turarambiwe épuisés ducitse intege des catégorisations dans lesquelles les uns et les autres ducamo ibice bamwe ku bandi mu ducamo ibice nous trouvons insultant les classements qui tantôt nous placent sous influence des Américains, tantôt sous celle des Anglais, tantôt des Français, tantôt des Chinois, des Russes et même des Turcs. Nous ne sommes ni pro ni anti-américains, ni pro ni anti-chinois, ni pro, ni anti-français, ni travano à France, ni pro, ni anti-russe, ni pro, ni anti-turc. Nous sommes tout simplement pro-africains. Turabanya Afrika, nakin. Nous mettre sous la coupe de telle ou telle puissance est une insulte. Du mépris, du racisme vis-à-vis d'un continent de plus d'un milliard trois cents de personnes. C'est le moment de prendre en compte nos droits, de nous donner notre place, mais aussi et surtout le moment d'arrêter de nous faire de la leçon, de nous prendre de haut, d'arrêter de nous traiter comme des enfants. Rassurez-vous, nous sommes suffisamment grands pour savoir ce qui est bien et ce qui est bon pour nous. Mamadi Doumbouya, président de Guinée, wabuhiritse nawe. Je ne mugabo nabona gusa n'uri mu mwuka uko nakwitegerezaga ibyabarokore bita kuba mu mwuka kubera iki nuko uwo mwuka yavugiyemo nange nubamo ni umwuka kandi nibwira ko abanyafrika benshi barimo ariko ugasanga turavuga cyane cyangwa turihuta nkuko twakomeje kubivuga turihuta kujya mu mwuka w'ibyo twifuza ariko tutazi ko duhanganye na wewe we ntaryama ni ibintu yateguye acecetse n'ubu aracyategura agategura mu buryo bubiri nk'uko uriya mu ministry yavugaga hari imvugo ya packaging iza ubona yuje uburyarya ariko noneho hakaba n'ingaruka y'iyo packaging ugasanga ni ibintu bibiri bisa naho bituzuzanya
kuburyo twebwe dukwiye kubona yuko igihe cyo kujya mu mwuka w'amagambo gikwiye kuba kirangira tukajya mu mwuka w'ibikorwa tukajya mu mwuka wo guhuza intekerezo n'agahinda no kurambirwa tukabihuza tubihuriza mu ngamba cyashya iyi nteko rusange ya 78 ya Roni yagaragaje ibibazo bikomeye biri ku isi ubuzima burahenze intambara y'Uburusiya na Ukraine imihindagurikire y'ibihe twavuga ko iyi nteko rusange yarangiye mu by'ukuri yibanze ku bibazo byibanze bagomba kuganiraho cyangwa umukino warahindutse ariko se ubundi inteko rusange ugira ngo ni umwanya wo kuganira ibibazo ntago hari yari ibibazo biganirirwa kagabo hariya ni ahantu hagibwa n'ibyiciro bine by'abayobozi b'ibihugu cyangwa se abayobozi b'isi icyiciro cya mbere kibamo abahajya kuvuga agahinda kabo no kuregana no kutungana intoki kuvuga dore uyu mumfasha uriya ariko dore hano turabaza abo ngabo ibyo byiciro birahari hari abajye bagiye gutanga impuruza z'ibitagenda n'ingaruka zishobora gutera kuri stabilite mu by'ukuri mpuzamahanga hari abajyayo kubw'uko bagomba kujyayo gusa bitewe n'uko bari mu myanya iba ibasaba kujyayo bakavuga nyine nk'uko abajyayo bose bavuga ariko noneho hakajyayo n'abanyuma bajyayo bagiye gutanga umurongo n'amabwiriza y'uko isi igomba kugenda uko isi igomba kuyoborwa kandi bakabivuga badasaba bakabivuga bamenyesha nicyo gikorerwa hariya uhariya rero uragenda ukavuga bakoma mu mashyi bagakoma mu mashyi ugataha ariko nta bibazo bihaganirwa nta n'ibisubizo bihava ntabwo byigeze bibaho ntibizabaho uyu munsi tujye tureka gushakira urumva dukwiye kurambirwa tukanigishwa n'amasomo y'ibihe ntabwo bitarabaye mu myaka mirongo ingahe ishize 50 bizaba ubu ntagaraho ibisubizo ntagaraho kuganirwa urakoze njyewe mugabo ndimo ndagerageza gukoresha neza iminota hari umuvandimwe nawe tujya dutumira muri ibiganiro witwa Edi Nyarwaya yaravuze ati kuva mu 1991 isi yayobowe na politiki rukumbi ya Amerika America foreign policy Africa irimo ifatwa nka geostrategic nk'umujyanama ubarazishinga cyangwa muri gahunda nyinshi ya acta internationalism Africa post colonialism leaders abanyafurika nyuma y'ubukoloni bashatse kwitandukanya no gushakamo ibisubizo babaye inkomamashyi kuko post independence leaders abenshi bashyirwagaho na former masters cyangwa se abakoloni bitumye nkubaza Alexi muravuga muti nibyo burakari Yesu burakari ariko se ukurikije ibyavugiye hariya mu nteko rusange ya Roni twavuga yuko Roni yo iraganehe ubwayo ngira ngo mu ministry yavuze ngo Roni ni isigaye guhirikwa ariko ntabwo wayihirika ntiwabona icyo uhirika kuko Roni buriya yafashwe bugwate n'akanama k'umuryango w'abibumbye gashinzwe umutekano ku isi ikibazo niyo ari uko baravugamo ubusumbane ngo bukomeye cyane niyo ikibazo ari icyo bise otage nko gufatwa bugwate nibyo nyine kuvuga ngo niyo ikibazo gishobora kuba ari cy'amafaranga bari yaranje bakakita cy'umutekano kugira ngo gice muri kariya kanama kaba karimo ibihugu 15 ariko bitanu byonyine nibyo bifite icyitwa droit de veto n'ubundi ni ikintu kiri antidemocratique kuvuga ngo turi 15 ari kumwe natora yanga ubwo ibintu biraba byanzwe muri Roni no hantu hambere hataba demokarasi nuri yavuga ati niza izahirikwa kuko niho hantu hambere hataba demokarasi ikindi kubona abayobozi b'ibihugu bose bagenda bakavuga ibyo bavuze byose bikaba nko kuvuga nyine biriya John yavugaga bikaba nko kuvuga ese ubundi kuki mu gifyongeza bita general debate kandi nta mpakazi bazihari hari umuntu agenda akavuga bagita general debate kubera ko buri muntu wese nyine ahabwa umwanya wo kuvuga buriya hari na sesi nyibaroze ko abakuru b'ibihugu batayijyamo yitwa ngo uburenganzira bwo gusubiza niba bakuvuze nabi nk'igihugu cyawe bakivuze nabi ukaba ufite uburenganzira bwo gusaba kuza kujya muri iyo session ukaza kuvuga uti ibyo bamvuze sibyo ariko abantu benshi biyubashye ntibabijyamo ibyo yavuze turabizi ko niyo twajya impaka umunsi wose hano icyemezo kugira ngo gifatwe ntikiri butorerwe muri iyi nama rusange
niba ari cyemezo koko gikenewe ko gifatwa kiraca mu kanama k'umuryango gashinzwe umutekano ku isi cyangwa se niba ari ingamba bashaka ko zijyaho barahita bazohereza muri banki y'isi bazazigira navuga iki condition cyangwa amabwiriza yo kugira ngo nujya gufata amafaranga nuko uzaba warubahirijwe babishyire muri IMF n'ubu tubahirije bituzagufata kuri mu bantu basigaye inyuma baravuze ngo sinibuka niba nibuka imibare neza ibyo bigega mpuzamahanga by'imari ngo biha Afurika miliyari ngira 30 n'izindi mu gihe ibihugu byo mu burengerazuba baha miliyari z'amadolari 60 n'izindi oya reba reba ikintu gikomeye izi ngamba zitwe ziterambere rirambye SDGs ari zasaga n'iziri ku imbere ku murongo w'ibyigwa by'inama by'inteko rusange ntabwo zashyiriweho biriya bihugu bikomeye kubera ko byo byitwa ko byateye imbere zashyiriweho ibihugu byitwa ko bikiri mu nzira y'amajyambere bigomba nabyo kugera ku majyambere ugahindukira ukaba ari byo wima amafaranga kugeza amazi meza ku baturage bisaba amafaranga kurwanya imihindagurikire y'ibihe gukora ibyitwa adaptation donc kugishyiraho imibereho izatuma niba imihindagurikire itazatwara ubuzima bw'abantu cyangwa itwara imitungo yabo bisaba amafaranga kugeza abantu ko ingufu z'amashanyarazi bisaba amafaranga ariko ba bantu bakeneye amafaranga ukaba ari buyima ukayaha ba bandi nyine bitwa ko bageze aho bajya ubundi ni ibintu bivuguruzanye turanabibona mu nama yabaye yiga ku mihindagurikire y'ibihe ibihugu bibiri byohereza ibyuka byinshi byo tubyita ngo ni most pollutant polluters n'Ubushinwa na Amerika yego na Amerika igakurikirwa n'Ubushinwa iyo nama ntibigeze bayita ndaza kubigarukaho honorable Etari Roni iragana he esijwi rya Afrika ryarumvikanye yivuze rero igisekeje nuko twese turi ubwo rero Roni nk'umuryango ubundi isi yose iri muri concurrence y'aryo twahita mu cyo irimo mwihiganwa kugira ngo rero uvuge ngo uri igihugu cy'ububasha cyangwa gifite ingufu nuko ufite ingufu z'amafaranga z'ubukungu nuko ufite ingufu militaire z'intwaro cyangwa se ukaba ufite biri abafite bitwa normative ari nabyo bitugenga imisanzu demokarasi niba hari igihugu gitanga imisanzu nka 60% muri rero ni ikindi kigazatanga ngahe ubundi banganya ijambo biramutse ari uko bimeze ntibavuge ngo Roni twese turangane icyo gihe baba barahinduye ya concept ariko niba barabigize ntabwo bigeze bavuga ngo bihegende ku mafaranga ubu rero ikibazo nyakubahwa Kagabo nuko oya ariko bagiye kubibona buriya BRICS ishatse yabo ibabwira icyo bishaka kuvuga no kuvuga ngo nkuko yavugaga bavuga ngo Banque Mondiale iraguha amafaranga kubera none se niba hari concurrence y'indi banki ishobora kuza itewe na BRICS bazakomeza bicare bavuge ngo noneho ngo turakomeza tubahime gutyo ya ntibanabuze ngo reka dutange umusanzu ungana ngo noneho bavuge ngo wowe byakonanye yego icyo bavugaga ni ganyaganya ntandikire nibyo reka tuze kugera mu gice cya gatatu cy'ikiganiro Perezida w'u Rwanda Paul Kagame yavuze ijambo ngiye mvuga ko ryuje ubunararibonye ubushishozi no kureba kure aragaruka cyane cyane ku ngingo eshatu z'ingenzi aravuga ku busumbane ku isi aravuga ku bijyanye n'imihindagurikire y'ibihe ariko anavuge n'umusanzu Rwanda rutanga mu butumwa mpuzamahanga bugarura amahoro reka mwumve Perezida w'u Rwanda Paul Kagame na ijambo yavuze mu nteko rusange ya 78 ya Roni countries are constrained by a debt crisis including higher costs of borrowing ibihugu biri mu nzira y'amajyambere bibangamiwe n'ikibazo cy'imyenda harimo n'inyungu z'umurengera ku nguzanyo ibi bikomeje kongera ubusumbane mu bukungu bikanaca intege iterambere rusange rigana ku ntego z'iterambere rirambye impamvu ya mbere iteza aka kaga ni inyungu z'umurengera ku nguzanyo z'ibihugu bikize bimara imyaka myinshi byishyurwa ni nako kandi ibihugu bikiri mu nzira y'amajyambere bibangamirwa n'ibiciro bihanitse bya serivisi z'imari haba mu mafaranga ndetse no muri politiki kandi mu by'ukuri bitari bikwiye dukeneye rero ubutwererane nyabwo kugira ngo iki kibazo gikemuke
mu bihugu bikiri mu nzira y'amajyambere natwe dufite inshingano zo gukoresha neza imari n'umutungo kamere kandi tukabibazwa. Every year, migrants and refugees undertake dangerous journeys in search of a buri mwaka abimukira n'impunzi bafata ingendo zishyira mu kaga ubuzima bwabo bagiye gushakisha hazaza heza. U Rwanda ruzakomeza gukorana n'abafatanyabikorwa barimo ishami ry'umuryango w'abibumbye rishinzwe impunzi kugira ngo rutange umusanzu warwo ku gisubizo kirambye. Ni icyemezo twafashe dushingiye ku bunararibonye dufite ndetse tukaba tuzi neza akababaro ko kubura byose no kutagira aho wita iwanyu. Ibyo ni bimwe mu byo twiyemeje ko ntawe tugomba gusiga inyuma. Bilateral interventions to which Rwanda contributes actively in various places. Ubufatanye bw'u Rwanda n'ibihugu by'inshuti aho u Rwanda rukomeje gutanga umusanzu warwo ahantu hanyuranye bushobora gutanga igisubizo cyihuse mu bihe by'amage. Ariko kugira ngo haboneke igisubizo kirambye hakenewe umusanzu w'amahanga n'iterambere rya politiki muri ibyo bihugu. Umubare wose w'ingabo wakoherezwa imitekerereze igomba kuganisha ku kubona umusaruro abaturage bakabyungukiramo. Kwishyura akayabo ushaka amahoro ariko kagashirira mu biro no mu nyandiko bishimangira itonesha n'ivangura rya bamwe mu bagize umuryango mpuzamahanga. Urugendo ruracyari rurerure. Afrika mu buryo bwihutirwa ikwiye guhagararirwa byuzuye mu miryango ifatirwamo ibyemezo by'ahazaza hacu. Mu buryo bwihutirwa kandi Afrika nayo igomba kwitegura byuzuye ikavuga mu ijwi rimwe. Rwanda Paul Kagame avuga umusanzu Rwanda rwiteguye gutanga muri ibibazo byugarije isi. Impamvu navuze ko diskuri cyangwa imbwirwaruhame yarimo ubunararibonye no kureba kure ku rwego rwo hejuru bitandukanye n'abandi. Arabona ibibazo ariko akabazi iyi suku imeze n'abanyabubasha bayiriho uko bakora, ariko we gahitamo kugaragaza umusanzu Rwanda rwatanga haba ku kibazo cy'abimukira haba ku kibazo cy'intambara no hirya no hino ku isi iby'u Rwanda rwakora none akazana n'ibisubizo. John Mugabo, ese duhereye ku byo Perezida Kagame avuga twavuga iki ku bisubizo isi keneye ku bibazo biriho uyu munsi? Ni nk'ibyo nyine ni cyo waruvuze. Ijambo ry'umukuru w'igihugu ryuje ibisubizo ku bibazo isi ifite, yaba gusa yarahawe n'ubwo bushobozi cyangwa yarafite ubwo bushobozi mu buryo atabuhabwa ariko naba bitwa ko ari wo babusaba bwo kuba yashyira mu bikorwa ubwo uwo murongo w'ibisubizo agaragaza atanga ku bibazo bihari. So icyo rero ni ikintu kimwe kikwereka ibyiciro by'abayobozi dufite. Abayobozi bafite bari ku rugero rwo kubona ibibazo ariko bakaba bafite n'ibisubizo byabyo mu buryo bw'intekerezo ziyobowe nta marangamutima menshi arimo. Urumva kuko buriya amarangamutima menshi mu buyobozi n'imiyoborere ntabwo ari meza atuma ibintu bipfa. Ariko ugasanga aba bayobozi nibo bakeya dufite ngo turareba umugabane nka Afurika. Dufite abayobozi batari benshi bashobora kubona ibintu muri ubu buryo umukuru w'igihugu cyacu abibonamo ku buryo bushobora gutanga igisubizo. Aho rero icyo abayobozi bacu bakaye bakora cyangwa se abisi bugarijwe nyine n'aka gahinda gasangiwe gahari, bakabaye bicara rero bakagira umwanya uhagije wo kurushaho guhura bagafatanya buri muntu mu bushobozi bwe, ufite ubushobozi bw'ibifatika, ufite ubushobozi bw'ibitekerezo, ufite ubushobozi bw'imikorere n'imikoranire yihariye n'ibindi bihugu, bagashyuriza hamwe izo mbaraga bagiye bifitemo ku buryo Afurika yubaka habona kitu ubuhangange naba nihuse ariko yubaka platform uburyo buhesha agaciro mu biganiro mpuzamahanga aho ahitwa ko hafatirwa ibyemezo. Ariko niba dushaka kubona
intebe mu myanya ifatirwamo ibyemezo by'isi natwe ubwacu tukifitemo bino byuho tugifite izi date ikibazo cya mbere kagabo ariko ushaka gusorezaho iki kibazo cy'imyenda myinshi cyane giterwa nuko twemeye kuba indiri z'amakimbirane conflict sinzi niba conflict ariyo makimbirane kubera yuko buryo umuzungu uburyo yubatse buriya conflict ni ikintu cyiza cyane kubijyanye n'inyungu bwite z'umuzungu kuko buriya agaciro ka conflict kabarirwa muri debt mu mwenda iyo conflict izasiga mu gihugu sinzi niba ubyumva nubwo ngo niba bagabye igitero cya conflict muri Congo n'urugero cyangwa muri Niger uyu munsi cyangwa i Burundi n'urugero bo babarira mu bugari bw'umwenda iyo conflict izabyara niyo mpamvu Afrika ihora muri debt buriya conflict ni ikirombe gikomeye gitanga imyenda ihoraho muri Afrika ibyo rero ni ibintu byoroshye kuba abayobozi bacu bashobora kwicara bakavuga bati iki kintu kijyanye na conflict kuri uyu mugabane kigomba kurangira urakoze none nicyo cyakibazo nta jwi rimwe tugira muri bodies zitwa ko zituvugira cyangwa ziduhagarariye mu mugabane urakoze mwe mu badukurikira avuga ati mbariza abo basesenguzi niba abanyafrika ahubwo batagiye kwivana naho bari kuko mbona Afrika nayo ubwayo idashyize hamwe aturugero dufashe imiti myinshi iza muri Afrika ivi burayi na Amerika ikoranabuhanga n'ibindi byinshi Alex wenda tunafatire ku byo Perezida Kagame avuze kuvanaho ubusumbane ikibazo cyabimukira ndetse n'imihindagurikire ibe ariko n'uburyo ubutumwa mpuzamahanga bugarura amahoro bwa kabaye bukorwa nge navugaga yuko arimo yerekana ibyo u Rwanda rwatangiye gukora kandi koko runakora niba arabimukira hari abamaze kwakirwa n'amasezerano yasinywe niba ari binyuze mu masezerano yari bilateral hagati y'ibihugu n'ibindi hari ingabo z'u Rwanda ziri mu Zambique ziri muri Central Africa hari byakozwe ariko akabona ko hari n'ibindi bikwiye kongerwa yego asoreje ntibijya bintungura yo perezida yagiye muri UN abakurikira bajye bakurikira n'ibikorwa akora na nyuma ya ririya jambo iyo urebye abantu yahuye nabo yakiriye yaganiriye nabo uhita ureba intumbero y'umuntu bamwe bajya guhura ngo n'abacuranzi ariko we ashobora kuba yarakiriye aba dignitaries cyangwa abantu b'abanyacyubahiro barenga 20 muri make uravuga ngo aho kujya muri ririya cyumba rusange abo bahura ku ruhande nibo barimo diru kurusha no kuvugira ijambo niko bimeze ijambo hariya buri muntu wese ararivuga buri uhagarariye guverinoma ararivuga nyuma y'ijambo noneho icyo ukora kandi icyakora gihita kiza muri uyu murongo w'ibyo avuga asoreje ku kintu kivuga ngo Afrika tugomba kugira ijwi rimwe na ngira na John abivuzeho icyo kintu kitaraba twe Afrika bazajya batubona nk'abantu bameze kimwe ariko nibaza guhangana natwe cyangwa nibaza ku meza y'ibiganiro bajye batwara buri gahugu kamwe ukwako ibyo ntabwo bishobora gukemura cya kibazo yavuze cy'ubusumbane cyane cyane mu by'imari ariko twe dushyize hamwe dushobora no kuvuga ngo dushyizeho banki hari na banki hari y'iterambere rya Afurika ariko iyo urebye umutungo ifite ntabwo ishobora guhaza ibyifuzo mu ishoramari riri kuri Afurika ariko abantu bagize hamwe bashobora no kongera imigabane bati reka twongeremo imari hanyuma iyi banki izabanze iyo urebye banki itsura amajyambere ya Afurika amafaranga ikeneye za miliyari 30 avuga iyo yasabye banki y'isi ni muziduhe atari inkunga muziduhe twe tuzatanga inkunga muri Afrika dutange n'inguzanyo nta uzongera kugaruka kuba kubatakambira abaka inkunga ariko ntibashobora kuyashyiramo kubera yuko bazi yuko aba bakiriya 50 nabangaho bavanye kuri banki y'isi nubwo bishyura bibagoye ariko barishyura kandi bishyura amafaranga ari hejo icyo perezida rero yavuze nuko bwa busumbane bugeraho buza n'ibibazo bya bibazo bya bimukira aho ngo twe nubwo tutaragira ku rwego rwo kwitwa bakire twe dore nk'u Rwanda umusanzu wacu dutanga mu gukemura nibyo bibazo tuba tutagizemo uruhare akongera akabwira abanyafrika ibintu bibiri tugomba kugira ijwi rimwe ariko tugomba no kubazwa ibyo dukora yaba ari yanguzanyo twafashe yaba ari imitungo kamere dufite tugomba kuba twiteguye kuba accountable tugomba kuba twiteguye kubwira araba duhaye inshingano b'abaturage ngo dore bya bindi uko tubikoresha na babandi baduhaye amafaranga niba ari n'inguzanyo bakabona ko turi abantu bo kwizerwa ni nacyo gituma rega banki y'isi ijya kuduha inguzanyo ikaduhenda bivuga ngo ntimuri abo kwizerwa ntimwakwishyura iyo rero tugaragaje ko turi abo kwizerwa
ni kimwe mu bishobora gutuma na bya byemezo ku rwego mpuzamahanga bihinduka uwarubajije rero ko abanyafrika ngo bashaka kwikura naho bari ntabwo afurika iriho ivuga ngo ntidukorane n'indi migabane kuko dufite ibyo dushora ku isoko bakabigura nabo bafite ibyo bajyana ku isoko tukabigura ariko isoko rikwiye kuba ari isoko iyo ugiye mu isoko ntabwo uvuga ngo gyewe najyanye agatebo k'ibirayi ni gyewe uri buge n'igiciro genyine nuzanye amafaranga ngo ratayo ntayo nguha yatayo ntayo ngo kuburyo rero ibyo perezida avuga ubona ko ni ibintu navuga aba yateguye ariko nibikorwa akora none nyuma yo kubwira kuvuga ririya jambo bikwiye kuba byigisha n'abanyafrika honorable etari ni iki umuntu yafata muri jambo perezida Kagame twahereye kuri zira mbwirwa ruhamezi zuye nyine n'abajene n'abarimo nyine gushaka ibintu byinshi byiza ariko nge nahoze mvuga nti harimo ubushishozi ubunararibonye no kuzana noneho ibisubizo ku bibazo byo byari bire ubu rero ni perezida wacu nyine nicyo wabyita ubunyafrika bwuzuye ubunyafrika cyangwa panafricanism spirit no kuvuga ngo ni ukureba twese dushyize hamwe umuntu yavuga ngo ntabwo ari ukuyobora iby'igihugu kimwe na Afrika yose ndetse ni ugutanga umurongo ku isi yose yakoze icyambere nuko nta busumbane bwagombye kubaho nk'umuryango umwe icyakabiri nuko Afrika yagombye gushyira hamwe icyagatatu ni ugutanga urugero ngo niba unashyiramo amafaranga menshi ariko gyewe ndashaka amahoro kandi niyo aruse nayo amafaranga washyizemo biriya bavuga ngo harimo abashyiramo umugabane munini ariko urebye umugabane uwubaze u Rwanda wasanga narwo rufite munini cyane atari mu mafaranga ari mu kugarura ibyo yatubwiye byose amahoro ku isi haba ari gufasha abari mu kaga nk'impunzi ibyo byose harimo atabishyira mu mafaranga kandi bo bakabishyira mu mafaranga igihe bavuga ngo muri iki gihugu intambara yaho yatumye hajyaho donc ubukungu bungana gutya rero mbona nyakubahwa perezida wa Repubulika twamushimira cyane kandi tukamwigiraho kandi gye nkavuga ngo generation ya mbere yaduteye ibibazo binini ariko ya kabiri irimo na perezida wacu mureke tuyigirire icyizere ibintu bizahinduka mugabo nsigaranye umunota umwe kuri gahunda afite masego na 30 wavuga iki twanzuye ikiganiro cyacu no kuvuga ko nubundi hari ibyo twakabaye twishimira ko abanyafrika turambiwe kandi tukaba dutangiye no gutinyuka kubivuga aho bitavugirwaga icyo ni ikintu kimwe cyo kwishimira ariko noneho dukomeze twe kubigira uburakari gusa ahubwo tubone yuko igihe cyo kurakara kidusaba no kugira uburyo dutegura inzira twabisohokamo tudakomeje gusaba ubufasha kuko nubundi bavuga ko akimuhana buri gihe kaza imvura ihise ngo duhanganye nawe ntateze kutugira imbabazi ntateze kwihana ntateze kwicuza ku byo akora cyangwa yakoze turambirwe rero kurira no kuvuza induru twicare duhuze ubushake n'ingamba ariko noneho mu buryo buri sustainable mu buryo burambye nk'uko depite yaravuze du profite abayobozi bafatika dufite muri uyu mugabane tubabyaza umusaruro w'igishoro murakoze Alexis amasegonda 30 twanzura icyo mvuga nuko nta mucakara ushobora kwaka ubwigenge shebuje bisaba yuko uburwanira kuburwanira si ukubivuga ahubwo kubirwanira no gushaka izo ngamba akazajya kubona akabona ntukira umucakara we ni izo nshingano rero abanyafrika dufite dukorere hamwe dushaka igituma tutongera kwiyambaza uwo twumva yaradukandamije azatubone turi ku meza tuganira nk'abangana honorable tari amasegonda 30 yewe navuga ngo isi ntisakaye bagombye kubona ko nta gihugu kigomba guha ibindi bihugu ibindi urugero ngenderwaho buriya habari intambara ya Ukraine habari ibindi byose biratubwira ko abantu bashyize hamwe bishoboka rero nimareke Afrika tugire ibihugu bishyize hamwe byishaka kwibohora tuzabohoka murakoze honorable etari nyirabega mwakoze mu musanzu mwaduhaye mu kiganiro Alexis Nizeyimana mwakoze cyane nange ndabashimiye cyane John Mugabo muri Amerika mu badutahirize mwakoze sansana yani twa Jean-Pierre Kagabo twaganiriye ku nteko rusange ya 78 heruka muriro watsemo abanyafrika bamwe bazamura ijwi riranguruye twavuze tuti ese burakari burava kuki twabonye ko hari ibigomba guhinduka ariko nanone guhinduka si kubivuga gusa ahubwo ni n'imyitwarire n'ibikorwa bifatika ariko no kunga ubumwe nk'abanyafrika mukomeze kugira ibyiza bye bye